match mu byukuri yari match nziza yari match ifunguye bagerageje gukina uko dushoboye ariko style udukiranura ngira ngo mwebwe ubwanyu mubonye imigendekere y'umupira hago natekerezaga ko bibi bitubayeho bishobora kutubaho ariko niwe umupira ugiye kureba tactico ma ubona ko ikipe ya vision mu gice cya mbere atangisa nkaho ikirekura nkuko twadusanzwe tuyizi ku kibuga cyayo ni tactique cyangwa n'abakinnyi bagize ubwoba ari harimo nako kantu k'ubwoba ariko ntekereza ko deuxième mi-temps yose twayidominiye malgré avantage umusifuzi hari ibyo ushobora gukora nk'umukinnyi ariko hari n'ibyo utarenzaho bitewe n'ubu bahagarikiye nimba utanze carton rouge nk'iriya itabaho ngira ngo bagize kutwangira n'igitego ngira ngo mwakibonye nacyo cyagezemo ubona jijima y'umusifuzi yanze igitego cyacu atanze carton rouge kandi si n'ubwa mbere si n'ubwa kabiri uyu musifuzi na mbere ya match nari nabivuze sinzi abashyiraho aba basifuzi ikintu bagomba kudukorera nimba umuntu abikoze kuri match ya mbere akabikora kuri match ya kabiri ya gatatu abantu bamurebera arimo arica umupira wo mu Rwanda ko reba abana bangana gutya barijije coach tugiye kureba ku kibazo cya red card cyabayeho n'umwari muri mu kibuga muri kumwe n'umusifuzi wa kane yabasobanuye ko habaye iki mu gihugu cyaheze ko nta n'icyaba yavuze ngo none se ngo ngiye nabibonye ngo arbitre central niwe wabibonye kandi iza kureba na premier assist ntiyigeze namuhamagara cyangwa agiye no kumubaza niko aza ryabaye n'abakinnyi b'ubwabo bari bari mu kibuga byabatunguye ko babonye n'iminota byafashe kugira ngo afate icyo cyo ngo atanze iyo red card yaza kuba ari ikintu yahagazemo jugement aba yahise ajije ako kanya ariko kubera ko hari icyo yashakaga nawe nibyo mubonye gusa Imana imufashe yego ubu match twavuga ko ya vision n'amagaje irangiye ugiye gutegura etoile de l'est ingoma ni vision ni fils ugiye kujya kabiri hanze yikurikiranya ni match ugiye gutegura gute ni kiye kizero ufite ko aya manota agera ku icyenda utakaje kuko mu manota icyenda ufitemo amanota abiri ushaka kuyagaruza kuri icyizere cyo kiracyahari nzarwana kugeza ku munota wa nyuma kandi vision zahora ari vision vision ntabwo ari fils vision ni strictly igizwe n'abantu benshi kandi ntekereza ko mpamureba n'umupira dukina ikiba kibabaje nimba ari abo tuzaharira competition twe tukajya muri development n'iby'ibingibi nimba duhereye kuri juni ya mbere turi aba kabiri ukageza kuri juni ya nyuma ukirwana ariko byageraho umaze kujya mu playoff abantu umupira bakawuganisha aho bashaka ni ikintu kiba kibabaje cyane uhuye na by'imyaka irenze ine itanu ubona ko vision akenshi aba yivuyemo abantu benshi bavuga ko yavuyemo ikomveka ariko habayeho ikibazo cyo kutararama neza ku basifuzi iki kibazo kuri vizio kizakemuka ryari ko twebwe nta solution tugifiteho twebwe tujya muri competition ahari umenya ababishinzwe aribo nabo bareba ariko fosi iri kureba naho umupira wacu ugera tujya hehe siyo tugezeho niveau international ntago umupira udafite arbitrage nziza ntushobora gutera imbere tuzabeshya ko dukina ariko dukineho niveau de local ni ikintu kiba kibabaje nimba utangiye kwigisha umwana w'imyaka makumyabiri kumugurira umusifuzi kugira ngo agufashe utsinde kandi ibyo bintu ntabwo bishobora kuramba niyo mpamvu usanga nk'ikipe nka vizio yubatse neza itagura abo basifuzi n'ubundi tuzahura mu ibi bintu ariko ntekereza ko igihe cyari kigeze kugira ngo tubireke cyangwa tujye muri development bigire inzira competition tuyiharire abafite ubushobozi amagaju ni ikipe wabonye gute tacticoma ni ikipe ubona gute ubungubu ifashe umwanya wa kabiri kuko etoile nayo yatsinze Gicumbi ni ikipe wabonye gute wakinnye nayo wayibonye gute muri rusange icyo naba ni ikipe y'abasifuzi nyine ni ikipe yifashije ariko si ikipe ya football ese ubona ibyo bakine n'ibyo bawubona ari iby'umupira twabadominiye kuva ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma reba avantage babonye igitego kiranzwe tubonye carton rouge ihinduye match gusa competition iracyakomeza ntabwo navuga ko irangiye uyu munsi ejo bishobora guhinduka nanjye nkaba nakwitwara neza ariko iyo nzakina umupira ibirandero y'umupira ntabwo nzabijyamo murakoze.